Uyu ni wa mwanya tubagezaho ikiganiro wari nde mbere y'uwuriwe muri yasiro gatumenyereye muri no minsi ubuzima n'icyapa kigenda. Muri uyu mwanya rero imbere yacu turi kumwe n'umutumirwa. Mbere ya byose reka mbanze mbabwire nti umuntu abaho none agapfa none, kandi hari igihe umuntu ajya abwira undi ngo uri muzuka, umuntu akabwira undi ngo uri muzuka, umwe na rimwe ubyibushye ntiyumva icyo ashatse kumubwira. Rero hari igihe tubaho ubuzima, tukaba mu buzima, tugakurira mu buzima, rimwe na rimwe twatekereza twagiye duca ku mpamvu z'uko ubuzima ari icyapa kigenda, tukavuga ngo ntabwo twari dukwiye kubaho pour le moment, ndavuga ubu ngubu. Kubera iki? Kubera ko rimwe na rimwe usanga hari igihe atekereza ibintu yagiye acamo bitamutwaye, ibintu yagiye anyuramo bitamuhitanye, yakireba agahita avuga rya jambo ngo njyewe mubona ndi muzuko. Twebwe ubusanzwe ngenda kuzi, ariko abagukurikira ntabwo bagize gute, ntabwo bakuzi. Bivuze iki? Bivuze ngo ugiye kwibwira abadukurikiye n'abakunzi ba Baraka TV, kuko iyi ni televiziyo irebwa n'isi yose ahanini, kandi bari mu mpande enye zigiye zitandukanye z'isi, cyane cyane abadiaspora bari hanze y'igihugu cyacu ndetse n'abanyarwanda muri rusange badukurikira. Umuntu akureba yabona ko ufite ikibazo, akurebye gusa yabona ko ufite ikibazo. Kandi ubwo duherukana mu minsi ishize rwose wari umeze neza, unabyibushye, ndakureba nkabona sinzi. Bongera ijwi ariko. Ibyo ni ibintu bibaho mu buzima, kubera ko ubuzima buhora buhindagurika. Ndagusaba ngo uze kongera ijwi kugira ngo babashe kukumva, ariko banza wibwire abadukurikiye. Nitwa Mpawenimana Vestina. Mpawenimana Vestina ni umubyeyi, ni umukobwa. Mpawenimana Vestina avuka he? Mbega ibyo bibazo byose banza. Mvuka mu majyepfo. Mvuka mu majyepfo. Yego. Ufite abana bangahe Vestina? Ni bane. Ni abana bane. Murumva ko rero Vestina aratwibwiye, atubwiye ko yitwa Mpawenimana Vestina, avuka mu majyepfo, ni mama w'abana bane, ntatubwiye ko afite umugabo cyangwa ntawe afite. Ibyo ni ibibazo nabyo aza gusubiza. Gusa njye mukurikiye cyangwa muri kumva ni Sindi Janvier muri cya kiganiro ubuzima n'icyapa kigenda, wari nde mbere y'uwuriwe? Please ndagira nkubwire ngo nubwo ubona byabikunze none ahangaha Imana hari ahantu bayiguhishe, ariko ndagira nkubwire ngo ubuzima ni icyapa kigenda. Ubu waba uriho mu buzima bubi, ejo ukabaho mu buzima bwiza. Waba uri mu buzima bwiza, ejo ukabaho mu buzima bubi. Kubera iki? Kuko ubuzima ni icyapa kigenda. Tujye kuganira na Mpawenimana Vestina adusobanurire ubuzima uburyo yabutambutsemo, uburyo yabunyuzemo muri bwa buzima n'icyapa kigenda, agenda atubwira uburyo yabuciyemo, uburyo yabutambutsemo. Kubera iki? Kuko ubuzima ni icyapa kigenda, kandi aho umuntu yagwa uyu munsi ejo yahabyuka, niko bimera. Vesti wowe ariko ntabwo uri umukozi w'Imana muri Vesti? Yego. Umukozi w'Imana. Ndio tutangira dusengera rero. Uri umukozi w'Imana, ntabwo tugatangira ikiganiro kwanza tudasenze. Yego. Uwiteka Imana igira neza, Imana ifite ubutwari n'ubushobozi. Turongeye turagushimye kuko waturinze. Hari byinshi byari bitwasamiye, byari kuduhitana, ariko waratwimanye. Kugeza na n'izi saha rero turacyashima izina ryawe. Hari benshi mwami batabashije kuba babona uyu mwanya wo kuba babo bahagaze ahangaha. Hari abari kwa muganga wagenda ukabakiza, hari abari mu nzu y'imbohe abo nabo ndabakure tugende ubarengere, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Natwe rero turahangaha turabiguhereje gahunda zose abari uziyobora, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Vesti, imyaka myinshi ishize, ni imyaka myinshi ku buzima bwawe ndetse n'iminsi myinshi iciyemo, navuga ngo unyuzemo, ubonye ubuzima icyo ari cyo, ndetse ubona n'abantu abo ari bo, ndetse navuga ngo hari isomo ufashe mu bihe bijye bigize gute bitambutse. Rero ndagusaba kandi wongeyemo akabaraga usobanurire abantu badukurikiye, mu iyo myaka myinshi itambutse no mu minsi myinshi ishize,
niki ukuyemo niki ubonyeyo mbega wasangiza abadukurikiye bakavuga bati koko uyu nawe haciye ntago hari horoshye cyakoze haciye haciye abandi nubwo hagicana abandi uzima buragwerega kandi ko umuntu yavutse kubagejejeho n'izisa n'ukubera imana cyambere cyose nge mbira abantu n'ukwiringira imana nta kureba ku muntu ahubwo reba imana yonyine ari ihanga amaso umwana w'umuntu yaguhinduka umwana w'umuntu yakubeshya ariko iyo wizeye imana igushoboza byose yego iyo wizeye imana igushoboza byose niki rero watubwira mu byo wizeyemo imana ikagushoboza byose guhera ko kavuga ko ugafata n'uyu mwanya ukavuga ko hari ibyo watambutsemo imana yagiye gushobozamo utari kwishoboza n'abantu bana bananiwe ndavuga mu rugendo rwawe rw'ubuzima kuko ubu tuvugana uri mu kiganiro cyitwa uwarinde mbere y'uwuriwe gifite sura ivuga ngo ubuzima n'icyapa kigenda rero tangira aho ngaho utubwira hamwe n'iryo jambo aruvuze ngo imana niyishobora byose uhere gatoya mbega use nk'udusangiza amateka yawe uyahereye hasi uyageze aho uri ubu ngubu mbega bibe nk'aho ugiye gutanga ubuhamya mbega bw'iby'imana yagiye ikora mu rugendo wagenze kuva uhereye aho uri umwana wibuka kugeza na n'ubu rero ni igitabo kirekire cy'uko yanekereje ahantu imana yankoye iyo bwanjye mvuka navutse mu buzima bugoye mvuka no mu buzima buruhije mba no mu buzima butari bwiza ariko imana yaranshoboje mbona kubaho yego mu kuvuka kwanjye navukiye umwaka n'amezi atandatu no mu kurerwa nderwa nabwo muri ubwo buzima ndererwa aho ngaho narerewe mu rugo rw'umukecuru ari sogokuru kuko mama we yamaze kubyara ahita arwara amabere sinabasha konka narezwe na nyogokuru rero ubwo rero muri ubwo buzima naciyemo imana yagiye ikomeza kundinda kuko ntago njyewe ubwanjye sinari kubishobora cyangwa na mama ntiyari kubishobora n'umuryango ntiwari kubishobora ariko hataba imana imana yonyine ngo ihabe mba narapfuye ariko kuko imana yahabaye yakomeje kundinda ubwo rero nabayeho ndarindwa n'imana igihe kiragera mva muri kovezi mbaho mbese n'abantu bambonaga babonaga ko ndakana gatoya nta n'ikintu kazamara nta n'ikintu kagira umumaro ariko imana ikambwira ko ndi umuntu w'umunyamumaro ko imbonamo nk'umuntu w'umunyamumaro irandinda bigera n'aho ababyeyi banjye imana ibakura mu mubiri barataha ndasigara sigarana rero n'abavandimwe na ba mama wacu ariko ntibyaje gukunda ko nabayemo nabo twarabanye igihe kiragera nza guhumanwa ndarugwa nabwo ndasara nabwo urasara yego urahumanwa nabwo urasara yego nsubiye inyuma gatoya wari utubwiye ngo wavukiye umwaka n'amezi atandatu none se umwaka n'amezi atandatu ahubwo sinumva umwana aba yarengeje igihe nyine cyo kugira ngo avuke kandi umuntu avukire amezi icyenda ahubwo yakabaye atajya muri kovezi ariko icyo gihe nyine kuko imana yari ifite isezerano ko nzabaho yarandinze abandi bavukira icyenda njye navukiye umwaka n'amezi atandatu kubera ko mama yari atwise inda yanjye igeraho igira ikibazo bakamubwira ko nta mwana urimo ariko kuko yari azi ibanga ry'imana aravuga ati reka nkomeze nsenge imana izabigaragaza ikirimo kuko njye natwise umwana ntabwo natwise amazi kuko yari yiringiye ijambo ry'imana mama wawe yari umukristo yari umupolo yego oke bivuze ngo nyuma yuko abaganga bavuga ko nta mwana urimo yakomeje gusenga waravuga ngo nta kindi kintu aba ntwise ni umwana arakomeza arasenga ategereza isezerano igihe bibaye ababyeyi baravuga ati ariko wa mukobwa we wa mama we reka tugufashe gusenga turebe icy'imana koko kiri mu nda yawe ikigaragaza niko basenze ababyeyi barasenga abandi baratashye ariko itariki ya mbere niko bamagaho ubu amateka yanjye y'ukuntu navutse nza kuvuka isaha ya saa cyenda
nani na ka na gatatu niho navutse arimo kwezi kwa mbere ngo ni na gatatu kwezi kwa mbere bivuze ngo uri umuntu wavutse udasanzwe cyane cyane ko wanavutse mu bihe bitagize gute bidasanzwe ubwo abandi bavukira umwaka wavukiye umwaka n'amezi atandatu okay hanyuma rero iyo kuvuka kavukira umwaka n'amezi atandatu ibyakubayeho bigaragaza ko ari udasanzwe utari unakenewe mu isi isitari itari iteguye kukwakira ariko kandi kakwakira ku mpamvu z'uko Imana yari yavuze ikakwakira nicyo bya byarakwaho bidasanzwe byatumye ubudasanzwe nawe wakireba ukavuga ngo kuko ni ku mpamvu z'uko navutse impamvu rero njye biha agaciro kabona ko ndi umuntu udasanzwe nuko nabayeho birangije ababyeyi banjye abona ko bidakomeye abona yuko mbese we adakomeza kuma akaberekewa akanyonyi muzi ko umubyeyi yabyaye umwana wa muha akanyonyi ariko njyewe narereshejwe n'amata igihe kigeze mba muri kovezi imyaka ibiri nanone n'amezi munani mvamo nicyo gihe nabwo nari mfite ikiro kimwe imyaka ibiri n'amezi umunani uri muri kuveze hanyuma unasohokamo ufite ikiro kimwe yego ubwo abandi banavutse ni ukuvuga ngo umwana wavutse ubwo yavutse amezi icyenda aranakuruta yego ni ibidasanzwe ku buzima bwawe koko komeza utubwirire ubwo rero Imana naho ngaho yabonye ko ndi umuntu udasanzwe ikomeza kundinda ababyeyi banjye ntibabashije kuba bahaba ariko Imana yarahabaye mba muri ubwo buzima igihe kigeze ndakura kugeza na n'izi saha n'ubu ngubu ndacyariho n'Imana ikimbeshejeho niyo mpamvu mvuga ngo umuntu nta muntu wakiringa ahubwo wiringira Imana ubwo nabayeho igihe kiza kugihinduka mbaze kuba mukuru niho baje kumumanya ndarogwa nabwo ndasaha ubwo nabwo nasimbutse kuko mpamvu nasimbutse nuko ndeba n'imvura iri mu kugwa kugira ngo dufatire aho ngaho niho ngejeje nanone icyo cyo si ikibazo rwose icyo wikibeshyera kino kiye n'ikizima wibwa ngo wasimbutse ngo ku mpamvu z'iki nta kibazo gihari nicyo simbutse kandi ubona cyari gikwiye kuvugwa utaruvuze ukivuge hanyuma dusubireho twari tugize gute aho twari turi mbere yuko uhumanga ugasara ni ibiki bindi byakubaye ibyambayeho nuko nari fite umubabaro numva ko mbese nta hantu najyaga nta n'ahantu najyaga gukinira nk'abandi bantu kuko najyaga yo banyitaga umwana w'ikinyenda kandi bitari bikwiriye kumva naratotezwaga bakanuka gutyo nagiraga umubabaro nkirinda kujya gukina nk'abandi nicaraga hamwe rero nkahama hamwe aho niho hantu nahamaga nkaga mu ruhande rw'umukecuru nkahava ngiye kwahira ubwatsi bw'inyana nkahava ari uko bantumye amazi cyangwa se ngiye gutashya niho nabaga ndi muri ubwo buzima kuko abandi bana barisanzuraga n'ubu ngubu nabwo yumbona ubona ndi umuntu utuje sinjya amenya gusamara kuko ibintu byo gusamara ntabwo mbikunda kuko ntabwo nabibyirukiyemo yego niyo mpamvu rero ibibazo bije mbasha kubyihanganira nkanatuza kuko mbo mbona nta wundi ndi bubibwire uretse guhamagara Imana yo mu ijuru kugira ngo indengere okay icyo ni cyo cyonyine uvuga ko cyatumaga ubaho utishimye kuba barakubwiraga amagambo agutesha agaciro akagupfobya icyo ni cyo ushingira uvuga ko utari wishimye hanyuma yuko utari wishimye hikubitaho ngo wararuzwe niko wari umaze kutubwira uza gusara mu gusara kwawe no kuroga kwawe byakugendekeye mu gusara kwanjye no kugira ngo mumanwe ni ibintu byo muri famiye naho ngaho mbese batumva ko nafasha mama wacu imirimo kuko birangiye niho baje kumumanya ni mukase wa mama niwe wandoze arandoga aramumanya bumusaza yakuruze ate wabibwiwe n'iki ko wasaze kuko ubundi umuntu wasaze ntabwo yakombye kumenya umuntu wagize gute wamuroze impamvu nabimenye twagiye gusenga njye nakurikiye abandi bakobwa tugiye gusenga Imana irambwira ngo inkuriyeho gusara igihe kirekire kandi ikindi inkuriyeho urupfu
ubwo rero muri uko kunkuriraho urupfu ariko ngo ikimenyetso nzagera gute nzakibona buraya Imana ivuze ngo ikimenyetso uzakibona n'ubundi kiba kizakubaho ubwo rero naratashye hari hari igiterane nabyibuka irubona hari igiterane hari korari gahogo yari kuza irubona ije gukora igiterane ku rusengero batubwira yuko tugomba kwitanga ibintu kigihe nanjye hari ibyo natanze byo gufasha kugira ngo twakire abashyitsi noneho njye nagiye muri urwo rugo ngiye kubwira umukobwa waho ngo tugende gusenga mama we yinyabije mu cyumba azana ibiryo mu kubizana ibiryo numva arimo aravuga amagambo avuga izina ryanjye mbwira umukobwa we yari ahari nawe yitwaga Olive ndamubwira nti se Olive ko numva mama wawe ari mu kuvuga amagambo avuga njyewe ni ukubera iki hari n'abandi bana biwe dusangira numva umutima urandiye ndavuga nti njyewe ibiryo birananiye byari amateke n'ibishyimbo ndavuga nti ngiye kurya birananiye ariko ndumva umuntu ari mu kuvuga amagambo kandi nkumva ubwoba burimo burasaka mu mutima wanjye nkumva n'umusatsi urimo uramvaho bivuze ngo izina ryawe bari bari kuritongera mu dayimoni yego hanyuma yo kwigira izina ryawe ritongera mu dayimoni basa nkaho bari kuguhereza abadayimoni yego ibyo biryo yarabizanye urabirya oya njye ntago nakoze muri bindi birananira ariko urarya narariye bivuze ngo abadayimoni kwanza uburabariye narariye bajya mu mutwe wawe kuko nari ni mu gusangira n'abana babo oya none se iyo sahane yazanye n'ubundi kumva yari kwitongeraho abo badayimoni atongera izina ryawe n'ubundi niyo mwasangiyeho n'abo bana kandi musangira no ku iyo sahane njye barampereje nafashe hiteke numva ndimo kubabwira nti muze dusangire nabo barambwira ngo barimo barisiga barimo kugira vuba ngo tugende njye rero nafasheho nariye rimwe ryonyine numva ndababwira nti siko numva mama wanyu avuga amagambo menshi avuga njyewe ni ukubera iki arambwira ngo ibyo byihorere ngo nta kibazo ariko narabyihoreye kuva aho ngaho nahise ndekera kongera kurya kuko numvaga ibintu arimo kuvuga nkumva ari njyewe naho ngaho rero natangiriye kuribwa nkumva no mu mutwe harandya nkumva umubiri wose utangiye kumererwa nabi kuko no gusenga ntago nasenze zamukanye n'abantu ndababwira ntari ku muntu yavuze ibingambo ariko ndumva binteye ubwoba kuko icyo gihe nabibwiye n'umupasiteri witwa Gashimiye twari dufite kuri ADPR iwacu yego uhereye ubwo ngubwo ukimara kurya abo badayimoni bari bamaze kugutongera uhera ko urwara mu nda ndetse no mu mutwe numva ntameze neza numva utameze neza yego bigenda bikura gute rero byagiye bikura kuko nahise numva umubiri wanjye uhindutse numva simeze neza numva mu mubiri wanjye ntago ndi mu kugenda mererwa neza noneho nkumva amagambo arambwira ngo ngwino twigende nkumva abantu barimo kumpamagara ngo ninze twigendere deje aba bademoni bamaze kukugaburira bari kukongorera bakubwira ngo ngwino twigende yego nurese wabonaga uburyo bwo kubabaza aho bakujyana hariho njye bambwiraga ngo nitwirukanke twigendere rukanke mwigende yego ukabona se aho bakujyana ahantu nabonaga ni ahantu hateye ubwoba hari ahantu h'umwijima yego nkabona n'ahantu h'umwijima nkabona mbese ni ibintu hari umuhantu h'umwijima yego byibura se ye ukabona ahantu bari kukubwira ngo bakujyane n'ahantu h'umwijima byibura se byagwaga agahenge ukagaruka mu isi y'ababaho bazima ukabona ko wavamo kujijinganya uvuga ngo ndanze ntabwo nshaka ko tujya oya njyewe aho hantu nari ndi mbese ni amajwi yazaga akambwira ngo aha naha twigira aha ngaha ku buryo hari n'aho byanyirukankanye icyo gihe nyitangira gufatwa nafashwe nari ndi mu murima nari ndi mu gutera imyumbati nari ndi mu guhinga niho haho ngaho nafatiwe noneho umutwe urandya mbanza kuva imyuna noneho kuva imyuna hahise umuntu bitaga kosarata ambona ndi mu kuva imyuna aranzamura aza kumfata aho nateraga imigozi imyumbati naje kumfata numva amajwi arimo arambwira ngo uriya muntu ngo natwegere turahita dushya nuko nguko natangiye gufatwa we yaje kunyegera ngenda nirukanka muhonga nimba mbyumvishije neza
bivuze ngo konseratu wo ngo yari mu mwuka w'Imana ku buryo abadayimoni batinyaga ko yabegera bagashya ba abadayimoni bamaze kugutongera bakaba kugaburira tayari bamaze gukora akazi kabo bamaze kukubwira ko yero mwashya nawe utangira guhunga konserata kwirukanka muhunga nuko rero nuko nguko atangira kuvuza induru banati se uriya muntu abaye iki baje kumfata nageze mu rutoki baramfata banjyana mu rugo angejeje mu rugo ndaryama igihe mama wacu nawe yari yagiye gusenga bamukuye ahantu yari yagiye gusengera nawe ntiyari ahari baraza banjyamisha mu rugo banjyamishije mu rugo mbaho ngaho noneho birangiye hakaza amajwi agahita amenya abantu bose bagiye kuza aho ngaho bivuga n'abantu bagiye kuza n'abaribo n'abo badashaka n'abo batinya abantu bazaga aho ngaho bajyaga kuhagera njye ubwanjye byabambwiye simbe n'abavugisha kambwira ngo runaka araje nk'umuvugisha runaka araje nk'umuvugisha runaka naza umwihorere cyangwa se runaka nahagera umuvugisha nuko nguko byari bimeze nuko nguko inzira yawe y'ubuzima bwa wundi twita ngo n'icyapa kigenda yatangiye hazamo no gusa abadayimoni bakugaburiye bagutongereye batangira kujya bakuganiriza abo ugomba kuvugisha niba utagomba kuvugisha hanyuma se hanyuma nuko nguko rero byatangiye ubwo nyuma yaho bwarakeye haza Pascal Kosarata Ariyazari na Noseni abo ni abantu byatinyaga kuko niyo bakandagiraga mu rugo baje nko kuvuga ngo baje kundeba baje kunsengera byahitaga byirukanka ariko baba bagiye bikongera bikagaruka hanyuma haza ndetse n'abandi iravuga ngo bara ntago tubashaka nta nubwo tubatinya kuko nabo ubwabo buriye umuntu iyo arwaye mu mutwe arwaye abadayimoni ujya mwirinda kuvuga kuri ari umusazi niyo umuvuze ko ari umusazi afata ibintu byose akabigukubita kuko uba umushumurije n'ubundi abadayimoni n'ubundi bakazokaho bakazamuka yego buriya kandi ikindi cya kabiri nabwira abantu gusengera umuntu urwaye abadayimoni utiyirije utarimo umwuka w'imana birakugaruka birahindukira bikagukubita kandi bikanakurondora kuko n'umuntu urwaye abademoni barakurondora niyo ukora uburaya n'ukora ibiki wihisha mu nzu y'imana biragusebye icyiza rero nababwira bajya birinda kwegera umuntu urimo abademoni niyo ugiye kumusengera ugende umusengere wizeye uhamya n'ijuru yuko imana yakwemereye yuko ujya gusengera uwo muntu bivuze ngo hari abo wajya kurondora abademoni bakurimo bakabarondora bakabamenya ntihagire n'icyo babakora bakoze byaha bakaza bagashwara yego ubuhamya bwawe rero urumva rimwe na rimwe tuzana abantu hano kuri Baraka TV kugira ngo bagende badusobanurira banatubwira banabwira abakunzi bacu n'ababa badukurikiye kuri bimwe mu byo baba baraciyemo muri cya cyapa ubuzima n'icyapa kigenda rimwe na rimwe tukatwumvisha ibintu tukumva ko rimwe na rimwe bitabayeho tukavuga tuti mpaka tugeze kuri nyir'ubwite kuko ndabanza nkubaze kandi nkubaze nkurize imbere ya kamera hari nabo nigeze nakumva bumvise ku buhamya bwawe bavuga ngo bigeze kugukurikira ubakwirukankanye ngo ugendera hejuru y'amakoma ugeze mu nsina ibyo bintu koko byabayeho buriya rero icyiza ni uko buriya nabikubwira nk'uko ndetse n'uyu muhungu nawe yaba abyumva kumva ni n'ibintu bitigize gute icyiza buriya ibyiza muzareke dutege twigire kumwimerera aho ibyo bintu byabereye hari igitarama hariya za Gisare na Kibanda karere ka Ruhango n'ibyo bintu byabereye buriya uhageze niho abantu baho bakwihera neza imvano nyayo kuko njye nabikubwira ukumva ko wenda atari ukuri ariko njye ni ukuri kuko ibyo nkubwiraho ni ubuhamya bwanjye bw'ibyambayeho koko se wowe wagendeye hejuru y'amakuru umva narirukankaga bikansarisha nkabika nkabira nkanateteza ukuzi inkoko iteteza kuzi inkoko ibika niko nanjye nabikaga nkanagendera nk'igikeri uko umwe igikeri kigenda niko inzoka igenda nuko nanjye nagenda kuko barankingiranaga
akabona ndi mu gikari. Banenga bakavuga ngo barenze bagasanga umutobe nawo nwe. Nawo mazemo. Koko ntago ntago mbese byo byari bifite zari nyabingi. Wundi ba byarivugaga bikavuga ko ari nyabingi. Ego. Zari nyabingi bari babi arizo zabikoraga. Niko byari bimwe. Kuko byaranangurutsaga. Hanaguruka nkabigisiga, hanurira nkajya mu biti nkurira hejuru mu biti, mbese bikankoresha ikintu byishakiye uko byambwiraga nkamira nk'agacura nk'acura. Uko byanegekaga niko nagenda. Ugwe. Ntago nagwaga. Abantu bari bahari n'abantu banyirukangaga barabi bari bahari. Oya. Ndeba makoma ukuntu nta buremera. Makoma nta buremera agira nawe urabyuma. Ukayagenda hejuru. Neza. Rega ibyo bintu byarabaye. Abavaresi barabibonye. Naba Pascali na Bariazari na Banoseni ni ibintu byabaye mu mudugudu mu karere mu murenge abo nabantu mwasenga n'abantu babibonaga none skiri ibintu byabaragaho ngaho mu mudugudu abantu ku musozi wacu kariho byabereye kandi abantu bose baranyirukankanaga ngo bamfate bamfate abanzirika n'igitenge nkagira gucya kigacika urumva atari imbaraga z'Imana zankuye aho hantu ntabwo turajya kuko wavuyeyo ukimara kubona amajwi ukimara kumva amajwi akongorera kubwira ngo ngo tugende twigendere ukazajya ubonera kugenda ahantu ho mu mwijima ese aho hantu ho mu mwijima nimba nahabonye niho twavuga ngo niho nihikuzimu nikuzimu nta kiza kibaye nikuzimu kuko hari ibintu biteye ubwo ni ibiki se wabonye nikuzimu umva ni ibiki wabonye ibintu babiriyo ni ibintu biteye ubwo haba hari ibintu mbese haba hari umuntu ukubwira ngo hari umugabo ubu kubwira ngo arashaka kugutwara uko yumva ashaka akaguhereza ibintu bikujyana uko yumva ashaka uko yumva bishaka nibyo bintu bagutegekaga kuko njyewe ibintu byangendagaho n'ibintu byari bindimo byambwiraga ko bigiye kumpindura igikeri nkagenda nk'igikeri uko ubona igikeri niko nagendaga byambwira ngo genda nk'inzoka ubwo nararambaragara nkagenda byambwira ngo hinduka nkaguruka nkigendera kuko n'amajwi yambwiraga ngo genda nyine nanjye naragendaga nkakora uko nguko nyine nkumva ko ari uko nguko byambwiye nuko nguko nari meze ni ukuvuga ngo abadayimoni ba bampinduraga uko bashaka bakagukoresha uko bashaka uko bashaka kuko nta kuntu abantu batinyaga Pascal na Riazari na Noseni akosarata kuko abo bantu nibo bantu byatinyaga kuri uwo musozi kuko byagezeho biranavuga ngo no kugira ngo tumwicira ahangaha tumujyanye kumwicira ku muntu bita Mutesi Rose yari uw'ikibanda yaratuye ikibanda agiye binyirukansa niho byanjyanye binanjyana mu muriro binansoromesha n'inyanya ndazisiga abankurikiye bose banyirukaho baje bankurikiye basanze ndi mu kubyina mu muriro hari ahantu bari batwitse igihuru bari baratemye bimbyinisha mu muriro ntabwo washaka ntago nahiye iki ntago nahiye kuko abo bantu nibo bari bahari nabo babibonaga kuko byanjyanye kwa Mutesi Rosa umugabo witwaga John ikibanda niho bansengeye niho byabonye kumagahinge ntago byashakaga ko hari ikintu nabona muri uwo muri uwo muryango wanjye yego ntago byashakaga ko mpaba ubundi muri make bumvaga ko badashaka ko bakongera no kumbona kuri uwo musozi ni ukuvuga ngo biragufata birakujyana ndetse bikubyinisha mu muriro ntiwagira icyuba yego urakomeza kandi ubaho abadayimoni bakagufata bakakunyisha mu muriro ntugire n'igisebo uzana wapi yego yari yabagutongeresa ariko hanyuma se hanyuma abo bazimu n'abo badayimoni bari bagutongere bari bakwaritsemo bagukoreshaga uko bishakiye n'igihe bashakiye biza kugenda gute filime yabo iza kwizinga gute kugira ngo ukiri ubusa tube tukubona uri muzima ye byaje kunjyana aho ngaho ikibanda baransengera bitanga agahenge ariko bivuga ko bitanshaka kuri uwo musozi byanzanye binjyana ikabwaye bansengeyeho bitanga agahenge bivuga yuko badashaka kunyicira kuri uwo musozi ubwo ahantu byanjyanye hehe ni ikabwaye biki kurimo se nanone byari bikindimo binjyana ikabwaye kuko ikabwayi no kuhaza niho byanjyanye umukecuru niwe wankuye ikabwayi
nabwo bikikurimo byari bindimo uwo mukecuru wakuvanye ikabwe akakuzana ikigari se yarahakuzanye kumureke uwo mukecuru yanyizana yanyitoraguriye mwirimbi anzanira muri kigari nuko icyo gihe nta muntu nari mfite ari kukomeza kunkurikirana none se burise gato yego wavuye iyo ngiyo za kibanda batubwiye yego kuwo musozi aho bitagushaka yego bizaho kujugunya mwirimbi kabwa binjugunya kabgaye mwirimbi uwo mukecuru se yaraje mwirimbi hari ibintu uwo mukecuru kuntu yarahaje nawe ni wundi kabgaye ni irimbi iruhande rwo rwivuriro yego giye kabgaye wari wicaye se nari nicaye ndaho ngaho ariho nari imaze iminsi ibiri ariho ndi umaze iminsi ibiri mwirimbi iminsi ibiri mwirimbi yego ariho nibereye byakubwiraga ngo kisi byangiraga yuko nyina aho ngaho ariho bigomba kunyicira ari ugomba gupfira aho mwirimbi aho ngaho ariho ariho iwanyu ariho iwacu ariho bigomba kunyicira umukecuru nawe kugira ngo ahankure bari bari mu gusenga bamanutse ari abakecuru bari mu gusenga bamanuka baza basenga bari bari kumwe n'abandi bamama bari babiri bankura aho ngaho bari mu gusenga bahankuye bamfashe bajya kunsengera bansengeye aho ngaho birangije umukecuru avuga ngo nitoragura uyu mwana aha ngaha mwirimbi mujyanye i Kigali nguko ukuntu naje i Kigali uko naje i Kigali rero umukecuru yari atuye Kacyiru yitwa Gadera niho yari ari niho yari amfite uwo mukecuru arantoragura anzana i Kigali ariko nubwo naje i Kigali n'ubundi byarakomeje mba muri ubwo buzima n'ubundi kuko muri umujyi wa Kigali nimba hari uwo bumvishije bari bazi kuko nabyo byabaye igihe nabwo narabikaga nkabira nkateteza n'ingurube zigahuma muri uyu mujyi wa Kigali nabwo byambaye nabyo byambayeho muri uyu mujyi wa Kigali hariho abantu baba bambona ariko icyo gihe byari bihari ubu ngubu babona isura yanjye wenda bakabona ubu ngubu narananutse naranabaye gatoya ariko icyo gihe nabwo nari gatoya ariko nari igikara wenda isura yanjye yarahindutse ariko icyo gihe bwo nari igikara kuko no mu gakinjo banjyanaga yo kunsengerayo kuri ADPR mu gakiriro ariko hariya hantu bari batarahubaka hari hari agasengero gatoya bari batararwubaka ngo baruhindure yego aho niho bakugeye se byo ngo bagusengere bigushiremo aho ngaho naho banjyanyeyo akajya banjyana mu nsengero ngo bansengere bija gutanga gahenge mu rusengero Kacyiru noho birangiye bivuga yuko bitanze gahenge ariko nta muntu ufite ubutware bwo kuba babyirukana ngo bishiremo umuntu uzansengera ni umuntu biranamuvuga biramuvuga bivuga yuko umuntu azaba afite urusengero rwonyine ari rumwe nta wundi muntu nanone yasengeye abantu benshi ariko hasigaye umuntu umwe ari njye azasengera bivuga yuko uwo muntu nawe ngo azaba ari umugabo w'inzobe kandi yambaye rinete niwe muntu uzansengera icyo gihe byatanzemo agahenge bivuga gutyo ko bijya ariko umuntu uzabyirukana ari uwo muntu yitwaga ngo Claude bimuvuga mu izina ko uwo muntu ari uzansengera bigashiramo icyo gihe nabwo bikomeza gutyo nyine ariko byaje gutanga agahenge ntibyongera gukomeza byivuga ariko ntago wambonaga ukabona ndi umuntu urahari ko bikikorera bikindimo nshaka umugabo ariko bindimo nawe rero nubwo namushatse ariko nawe yambereye yambereye mwiza kuko nawe yaranshatse azi yuko nzaza mbyara nkahembwa abona yuko nta babyeyi mfite gikurikirana no kujya bamemba nawe arancunaguza aranyiruka numva yuko ubuzima bwanjye hari umugabo arakwiruka umugabo nanyo aho sahubwo ntabwo yaba yarakwirukanye ku mpamvu z'uko yaramaze kumenya ko n'ubundi uri umurwayi wo mu mutwe ntago nabimenya wicye yagenderagaho nuko ntaturwaga wabyaye nabyaye ngo mpembwe cyangwa nsurwe nk'abandi mwari mumaranye ikinga n'ikisi twari tumaranye igihe mwari mumaranye igihe ariko ikimwamaranye ntabwo mwabyaraga twabyaye kabiri nese ubwo igihe kumwe n'umwana yigiye kingana gutyo nibwo arakimara kubona ko utaturwaga kandi n'ubundi warutuwe neza rwose narabyaye ubwa mbere abona ntatuwe n'ubwa kabiri abona nta muntu ugeze iwanjye ariko ubwa mbere rimwe ndibuka haje umuke haje mama wacu rimwe kunsura ubukurikiyeho bagaruka nta kintu bafite ariko nabwo ntibyamunezeza mwari mwarasezeranye se twari twanasezeranye neza neza mwarasezeranye mu murenge mu murenge yego
ubuse mwanyi divorce we yagiye kuyaka kuko yanasezeranye n'undi mugore mwatandukanye yego twaratandukanye izo nazo ubwo ni ku mpamvu zaba abadayimoni batashakaga wenda ko wubakanye niko bitekereza yego niko nabije ashaka kubaka cyane cyane ko washatse ubafite kubera ko ubuzima n'icyapa kigenda yego nuko rero hanyuma se yuko bigenze gutyo na wa Claude ngo uzagusengera bikagushiramo hanyuma nta wundi mugabo washatse Claude yarabonetse kugira ngo agusengere gushiremo nyine duhe buri kimwe cyose utubwire uko byaje kugenda yego uwo Claude nawe ntago yabonetse nyuma mbere maze gutandukana n'uwo mugabo naje gushaka undi mugabo turabana igihe kigeze tuza kuva mu Rwanda tujyana hanze iwabo ashatse umunyamahanga yego ngo birangije igihe tugezeyo baza kwirukana abanyarwanda turaburana tuburanye sigarana n'umwana ndagaruka mu Rwanda iwacu yari umutanzaniya yego yari umutanzaniya ngaruka mu Rwanda iwacu ngarukana n'abandi tuba mu nkambi igihe kigeze zakumva inkuru ko wa mukecuru wanturaguye yarwaye nza nje kumurwaza nje kumurwaza bamaze amezi atandatu sehashika yararwaye kanseri aza gupfa apfuye nsubiyeyo mu nkambi nsanga abandi barabatuje kuko twamaze amezi atandatu urumva ni menshi kandi abandi bagiye babashyira mu mpande no mu mpande njye bari bazi ko nasubiye gushaka umugabo ubwo rero njye agapapuro kanjye ndakabura mbura umudugudu nk'abandi nongera nkata nkigarukira i Kigali yego niko kubaho rero mu buzima bwanjye hanyuma rero umaze kurwaza uwo mukecuru umaze gusubira mu nkambi kureba ko bigize usanze bamaze gutanga imidugudu wowe n'agapapuro wari ufite uragataye ugarutse i Kigali nta naho kuba ufite hanyuma se Claude uwo mwarahuye ndashaka kumenya uburyo wabaye muzima ubu ngubu tuvuga aho ngaho ukuntu Claude twaje guhura byari bimaze kuba 2013 2013 niho naje kwiga umubatizo ndabatizwa muri ADPR rwa Rutabora hari ako kavovu icyo gihe maze kubatizwa nza kujya muri korali y'icyumba hanyuma haza kugaragaramo bwa burwayi bukomeza kuba bugaragara ariko butagaragara inyuma kuko icyo gihe ubwo burwayi bunari mburwaye narogaga nakisiga abantu nabenjeramo bakambwira kumba nukira bituma muri korali bamagarika arambwira ati ntabwo mbahumurira neza ubwanjye kandi nkabona ko noze nsa neza kuvuga ngo baba dayimoni cyangwa se zanyabingi bakuroze cya gihe bakumurikiye zitangira kuzana umwuka utari mwiza umwuka mubi ku mubiri wawe yego wo gutuma bakwinuka bakwinuba yego mu bandi yego utangira kunuka rero yego ubwo ngubwo birangije bamagaritse mfata umwanzuro wo kwiyahura wo kugira gute wo kwiyahura nanice n'umwana igihe kigeze amafaranga ndayaca nteka n'ibijumba n'amazi ndayamena nteka ibijumba mvuga ngo ngiye kumwica umwana nanjye niyice igihe kirangije ibiryo bimaze gushya maze gushyiraho n'umuti nari naguze nari nawufashe nari nafashe umuti w'imbeba mfata n'amacupa ndayahera maze kuyahera bifu maze kubivanga mvanga na bya bijumba kugira ngo mbirye mite nipfira kuko nabonaga aho nari maze kubatizwa n'abantu nari nisunganye nabo bambwira ko nabahumurira neza nkumva ubuzima bwanjye burananiye numva ko umwanzuro wanjye ari iki ari ukwiyahura kuko numvaga nta kindi kintu nakora yego ubwo birangije njya mu nzu ndakinga igihe ngiye gukinga bimaze kuba 2014 yego ubwo birangije numva ijwi rirampamagaye ngo muhawe ntago ari icyo gihe cyawe cyo gupfa ahubwo ni icyo gihe cyawe cyo gukira ndavuga ngo uwo muntu umpamagaye ninde ndavuga ni wapi narasohotse
njya kureba umuntu kuko iryo jwi ryaje rituje numva no mama mumamagaye ngira ngo ni nyiri inzu mpamagaye ndazenguruka njya kumubaza arambwira ati nta nubwo nigize nguhamagara ariko ndasohoka mva mu nzu ye nagaruka njya mu nzu yanjye ndongera ndakinga ijwi rigaruka ubwa mbere ubwa kabiri ubwa mbere ryaraje ndasohoka ubwa kabiri ndavuga nti ninde ukomeza kumpamagara riracecekaga mugani ni handi njye umwanzuro nafashe gomba kwica nkica n'uyu mwana njye nta kindi kintu ndi mu gushaka barokore nasengeragamo baranyanze naho nari nisunze muri korali baranyanze ubuse bunsigariye he nikiza nuko ntakipfira ubwo ngubwo niko nagiye kumva numva ijwi rirongerera garuka ubwa gatatu ubwa kane hamanutse ikiganza gifata yasa hane gita cyubika ego ikiganza ego ikiganza ikiganza cyaramanutse ikiganza gikururuka uruganza rurerure rufata yasahane rurayubika noneho ijwi rirongera rambwira ubwa gatanu rambwira ngo haguruka nkwerekaho mujyana kuko uyu munsi niho ngomba kugukirizaho kutazongera kongera kubabara ukundi kandi niho ubuzima bwawe buhinduriye nguhaye ubuzima gatozi tazongera kongera kugira gute gutekereza icyo kintu cyo kugira umutima mubi wo kwiyica ngaho iryo jwi ryambwiye ayo magambo ubwo hari mu gitondo hari mu masaha ya saa tatu nahereye uwo munsi hari ku itariki cumi ne hari ku itariki zirindwi ndabyibuka z'ukwezi kwa kane mbirangije nazengurutse ku musozi ndagenda njya ahantu ngera mu ikoni nari nzamutse mvuga ngo nje muri ADEPR nje kumva ko ariho ijwi rinjyanye rirangarura rinsubiza mu rugarama rinsubije mu rugarama ndagenda mpageze rirambwira ngo ntagaraho ndamanuka rirambwira ngo nkomeze umuhanda igihe nagacuritse nk'aho nakagiye mu miduha numva ijwi rambwiye ngo dore ngaho hariyaho nakubwiye ndi bukujyane ndavuga nti hari ahantu ntabwo najyayo icyo gihe ari ku wa gatatu ntabwo hari ahantu nahajya byari bimaze gushyika nko mu masaha cyenda ndavuga nti hari ahantu ntabwo nahajya ijwi rambwiye ngo hariya niho ngujyanye niho ngomba kugukiriza nkashyiraho ubuzima bwawe iherezo nta kuzongera kugira gute kongera kubabara kuki wumva gutajyayo kandi ni kujyanayo kandi kuko nabonaga ari agasengero hari ni inzu ntoya yari inzu ntoya njye nabonaga abantu barimo nkavuga ni se ari ahantu kari inzu ari ntoya kandi nkaba nzi ko urusengero hari runini wakanyirijemo muri kari akazu niho najya ijwi rirambwira ngo ni hariya ngomba kujya niho nagiye maze kwinjira icyo gihe ndibuka hari umumama wari uyoboye yarambonye ahita atera ikorasi ngo Imana iratabara niwe wari uyoboye ahita atera ikorasi ngo Imana iratabara iratabara narayibonye ndamubwira ngo uwa mumama ngo Imana iragutabaye nawe irakurengeye igukuriyeho urupfu iguhaye ubuzima ngaho hantu uwo mugabo yabonetse nabwo naricaye maze kwicara nahise niryamira kuko bari bicaye kudusambi ku mikeka aho ngaho nta ntebe zari zirimo bari bicaye ku mikeka baraza umugabo hashize akanya nawe barinjiye aravuga ngo aje gusengera umuntu ngo Imana imukuye muri mera neza niho yari yagiye gusengera ngo aje gusengera umuntu winjiye muri urwo rusengero ati kandi Imana imbwiye yuko umuntu ari we nje gusengera nta wundi muntu nzongera kugira gute gusengera njye narumvishije navuga nti buriya ntabwo ari njyewe buriya ni abandi nanze kuvuga ndaceceka abandi bose barahaguruka arababwira ati ntabwo arimo undi yahaguruka ati si mwebwe noneho arangije aravuga ngo uwo mumama ngiye kumubabwira arimo hano yambaye igitenge gitukura harimo n'amabara y'umukara kandi afite n'umwana w'inzobe ati kandi cyonge uwo mumama yari yaranasaze ati ikindi cya kabiri nongeye kubabwira uwo mumama yaragiye no kwiyahura yaragiye no kwica n'umwana we nawe ubwo akica Imana iramuhamagaye imubwira ko agomba kuza hano nkamusengera uwo mumama ntiyahaguruka numvishije avuga gutyo numva ko ari njyewe nahise mpaguruka ndagenda musanga aho yari ari ntambwira ngo ninicare uwo mu kidendezi ndicara uwo mugabo aransengera
bansengeye isaha ya saa cyenda n'igice saa kumi saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri saa moya niho ibyo bintu byari bimaze kunshiramo n'ubu ngubu twagenda nkakwereka aho hantu igikuta cyarasadutse aho byaciye igikuta cyarasadutse cy'inzu na n'izi saha niba arongera kuhahoma ibyo bintu bivamo bigenda byasatuye ikibaho ikibambazi cy'inzu na n'izi saha haracyasadutse amasaha ane yego ibintu bigushiramo yego bigenda bihita bikubita urukuta rw'urusengero yego gihamya barahari nabo barahari n'uwo mugabo witwa Claude uretse ko ni muri Robot Christian Church RCC umugabo nubwo batagisenga ariko hari n'abandi andi mashami yafunguye wegiye hanze hari n'amashami ye akiri n'aha ngaha asenga abo ngabo nabo nabahohomya nabo babibabwira kuko nabo bari bahari yego bansengera nabo bari bahari n'abo bantu nabo binasohoka binagenda uko nari imeze nuko byavugaga binagenda uko nabyo byagendaga bimvamo bigenda kuva icyo gihe rero kugeza na neza ndashima Imana umubyeyi ushima Imana kuva byamvamo ntabwo byongeye kumbaho nta kindi kibazo nongeye guhura nacyo by'ibindi bibazo nongeye guhura nabyo uretse uburwayi naje guhuramo nyuma nk'uko ubibona nyine ariko ibindi byo byarangiye gutya nge nakurebye ndatanga ubwo nagaherukaga ntabwo wari umeze uku nguku umeze naje guhura n'ubundi buzima nyine ndarwara ariko ni ibisanzwe nk'uko abandi barwara ariko cy'abademoni ni aho ngaho byarangiriye 2014 uhere aho ngaho uhera 1996 bikamvamo 2014 urumva ko Imana yagiye byahitanye igikuta wowe ntibikwice yego ukabibana iyo myaka yose kuva 1996 kugeza 2014 yego tuva imyaka hafi 14 ntabwo mbizi ngiye ni uko nguko bimeze ni gutyo kuko n'ubuhamya bwanjye abantu bose byagiye bibera barahari ntabwo ari ukuba navuga ngo ni ugupapira cyangwa ni ukubeshya abantu bagiye bihari bose birahari naho ngaho bansengeye barahari nabo ngabo nabo nabakujyanaho babikwihera naho ngaho nafatiwe nsara nabo barahari kuri uwo musozi naho muzazi mbajyaneyo aho byabereye aho ngaho nabo babibeheraho ubuhamya neza tuzajyayo yego nta kibazo mwamukoze tuzajyayo pe yego nuko rero ntarakubaza ku burwayi bwawe reka nkubaze gatoya mu bintu watubwiye sinigeze numvamo papa wawe watubwiye ngo mama ngo gutya ngo kwa nyogokuru ibiki nta papa wawe ugira papa se mama yambyaye ari umunyeshuri ubundi yarigaga ubwo rero ibya papa ntabwo byo nabikurikiraho cyane kuko ibyo ntabwo mbyumva gutyo ariko ntabwo namubonye ntabwo namubonye nuko ubyumva ariko ntabwo namubonye nta nubwo muzi mbese ubundi muri make ntabwo muzi ntabwo muzi uwo nzi ni mama na sogokuru na nyogokuru abo bandi bo ntabwo ubyo ubuzima bwiwe ntabwo mbuzi kuko nabyirutse ariwo mbona yewe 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 ubuzima buba bwinshi yego ni nayo mpamvu njye mbona no kuvuga ibintu byinshi ntajya mbikora ariko humura ubuzima ni icyapa kigenda kandi dufite abakunzi bacu badukurikira nubwo mwakino gihe kubera uburyo abantu basigaye bameze kugira neza gusigaye kwarabaye ikibazo kubera uburyo abantu basigaye bameze usanga abantu baza bagapapira bakabeshya beshya ugasanga rimwe na rimwe ibintu bibaye ibindi bindi ariko nubwo hariho abantu babi hariho n'abantu beza nubwo hariho abantu badatanga hariho n'abantu bagira gute batanga abo bantu bose Imana igeze gute irabafite hanyuma se waje kurwara iki gitumera uku nguku mbona umeze nkabaye n'amaso atukuye ubuzima rero buhora buhindagurika nshuti yanjye buhora buhindagurika ubuzima buhora buhindagurika maze gukira ubwo burwayi nabaye mu buzima bwo muri uyu mujyi wa Kigali murabubona namwe hanyuma naje kurwara nabwo amaso nabwo amaso arandya ndiyarwara nabwo narahumye narahumye nahumye amezi atandatu nabwo narwaye amaso
igihe cyo kuyakurikirana nivuza bama imiti y'umuntu wabazwe n'amaso imiti kugira ngo ikize amaso igagaza imitsi ndahumba ntabwo aho nuye aho ku musozi aho ngaho mba hano inyamirambo hariya mu miduha nabo barahari ahubwo icyo gihe n'abantu benshi baramfotoraga kuko nahumanga ntabona za kwambara rinete umuyobozi niwe waje kubimenya abayobozi aravuga ati ibi ntibishoboka barankurikiranye basubizaho nivuzaga basanga imiti bamaye ari umuntu wabazwe bahongera barangarura bampa iyindi miti barampindurira nyuma yaho naje kurwara mu nda rwara mu nda nyoberwa ibintu ndwaye muri uriya mwaka wa 2010-2022 ngenda ndibwa mu nda ariko nkayoberwa ibintu ndwaye 2023 ejo bundi mu kwezi kwa munani niho byaje gukomera ndaribwa kurya birananira hatungwa n'ikintu cyitwa amata abari yagenda amfasha nyuma nza kuvuga ngo reka njya kwa muganga kuko barambwiraga ati ntago ubuzima bwawe turareba buri mu kugenda bigabanuka ibiro njya kwa muganga ngiye kwa muganga kwa nyiranuma baramvura barebye mu nda basanga harimo ikibazo amuga ati ariko mu nda harimo ikintu cyitwa harimo utuntu tubyimbye ntago tubizi impamvu banyohereza Nyarugenge Nyarugenge ngezeyo basanga nabwo mu nda nkanga nkakomeza nkaribwa banshyira mu bitaro bantera amasero igihe kigeze nciye muri eko babona n'ibyagaragara neza banyureza guca hehe siyashika siyashika nciyeyo bancishe muri eko basanga harimo ibibyimba biri mu mara yego ubwo rero nabwo hari maze igihe narashinzemo ngenda numa kurya byarananiye maramo igihe kuko nagiye ku itariki 6/5 bansezera kuri 12 5 z'ukwa kangahe z'ukwa 12 umwaka ushize maramo igihe nabwo mu bitaro barangije basanga n'ibibyimba biri mu nda nubakagasura ubona ni ukubera ko uburwayi bwaje kugaragara abaganga bakangukirana rero kuba urwaye utamenye ikintu urwaye umuntu arabanza akagerageza avuga ati ni igifu n'ubundi burwayi ariko buri abadamu tugira uburwayi butandukanye bwinshi nawe urabyumva kuba urwaye ibibyimba mu nda ntabwo nari nzi igihe nabifatiwe kubera no kurya byarananiraga ubungubu impamvu ubona turi mu kuvugana ni ukubera ko uburwayi bwaje kugaragara amaze guca muri sikaneri kabiri sehashika bamaze kubibona nyuma yaho banyohereza guca nanone Faisal aho hose nabwo ni Imana yagiye ibikora kuba ngejeje izi saha rero ni ugushima Imana Imana yagaragaje ubwo burwayi niyo mpamvu ubona ndimo kugarura kabiri ni ukubera ko uburwayi bwanjye bwagaragaye niyo mpamvu ubungubu ubona ndimo kuvuga ubundi mbere ntabwo nabashaga kuvuga nta nubwo nasekaga kubera ubuzima bubi iyo ubuzima bugezemo buragusharirira kumva no kuvugana n'abantu bidashoboka yego niyo mpamvu rero ubona turi ahangaha dushima Imana twese unambona ndi muzima kuko ngewe ubwanjye abaganga bagezeho bavuga ko byarangiye biba ngombwa ko bahamagara abavandimwe cyangwa se famiye bababwire kuko nanjye numvaga ko nanjye byarangiye ubwo rero kuba ngejeje ubungubu ni amahirwe mu buntu bw'Imana bivuze ngo nawe uri muzuki ubundi kuba handiho n'inyongeza uri muzuka rwose yego urumva ko ibintu naciyemo ni byinshi uriya mwaka wakaye warapfuye mba naribagiranye umugani wa Theo imva yawe yaramezeho ibyatsi yego none ubu ngubu uri muzima ndi muzima ndashima Imana ni ugushima Imana yego cyane ndumva bikomeye bibirebire mbura naho mbihera niyo mvuga Imana mbura ahantu mbihera ku buryo niyo nicaye ndavuga ngo Imana ibyawe ni birebire ni tekinike ubundi by'Imana ni tekinike kandi njye mbura uko nyivuga nikazahura inzahara Imana nikazahura inzahara ubundi
abantu bakumva kutabaho ariko Imana ikabona ko ukwiriye kubaho urumva ko ubuzima bwanjye naciyemo ni imbaraga z'Imana n'ubushobozi bw'Imana n'ubutware bw'Imana kuba ndiho rero sinzi bavuga ngo Imana bayaruswa njye sinamenye ko nabivuga ariko mba numva ari ugushima Imana. Okay, nawe uri umwe mu bo Imana yazuye ikabaho ubuzima bari bapfuye bari barageze ku gihe cyo kugira ngo babe bapfa nawe ukaba wararonse ubuzima ubuse ubu tuvugana se ubayeho ute ubu tuvugana imibereho iteye ite kuko natangiye mvuga ko nubwo abantu bamwe babaye abagome ariko hari n'abandi bantu beza baracyari bafite umutima w'imbabazi bashobora kureba bakavuga ati amahwe ni manifestine n'abitewe n'ubuzima yaciyemo ngo kuba yarabuze nawe umudugudu nk'abandi akavayo ubu ngubu akaba kigenda acyangara aho hose niki wumva wifuza mu bundi buryo abakunzi bacu bakorera umugisha bakabawukorera hagize ubi njye mvuye mu bukode nashima Imana uvuye mu bukode washima Imana kandi ubwo byari bigoye mvuye mu bukode pe nashima Imana uri ubukode ni cyo kintu kibabaje ubukode buri Imana iguhaye inzu yaba yanaguhaye n'ibyo kurya yego Imana yaguhaye inzu yaba yaguhaye n'ibyo kurya navuga ngo ibyo Imana ikora byo muri ibyo niko yayirimbye aravuga ngo ntabwo umuntu yabirondora yego ngo nta nubwo yabimenye yego ngo icyakoza ngo ibyo Imana ikora byo ngo bijya bidutangaza hari igihe rero Imana yabigiye kugutangaza muri kuno kwezi cyangwa se mu kugiye kuza kuko ifite benshi ndavuga abakozi bayo ikoresha ikanabakoreramo kubera iki kuko hari ibyo Imana ikora bikadutangaza ndumva rero watanga nimero zawe hanyuma ugukeneye ushaka kugira icyo akubwira ushaka kugira ukuvugisha akuvugisha hanyuma tugasoza kuko ibyo byo ndumva ari birenge nimero yanjye ni 078 078 icyenda gatatu ebyiri gatandatu kane yego bakunzwe.